Ujamu ujamu wakoga na gavaru musirimu. Akabaya yandari kama umuntu w'umusirimu wundi okay umujama njye kuri njye w'umusirimu byibuze ufite mu girlfriend wawe man ukajya mu kazi kawe after job ukajya ku enjoying abiraho kitayira karuhuka nyine bari ibyo man nise kugenda kwirwa yagaye buri mukobwa yose umurabura ngo ndahansanga man icyo giye nawe buri hasi to umujama w'umusimara nirya to haranirya nambara neza ukika nirya man ukajya niyemera eh kare karakantu kabashobora kwa gakora muri Kigali karakora pe umuniga wiyemera barenze kandi abajama benshi basigye bose barasamye uhita umuvuga ryari nk'umujama urabona nka kuno kuno muhura kuma mahene iki mugaciringa ho uri kumva umuniga ukabona arabwanuka atari ko wenda arubyiteze kajya ubona nyine umujama wenda arumwe wamubonaga kugafata ari neza kajyona ari kukuza ni ibibazo ahubwo mu buzima ni iki kikweka ku muniga bwanutse kombaza ibintu byinshi ni iki wabwira abakobwa barya amatike baba bagomba kuyarya nese gute umuntu azarya nate ahubwo nutararya nate cyose uzarya iki ticket ahubwo ngize imana wabutuye nkiruse izo kajinyereza wenda nkuru vene cyangwa urutrand umuntu arya bibiruho gasara yajya zikunsetsa mane ahubwo bibaye byiza watura ahubwo nko muri Kenya ukajya nkubita nk'aga flight ngo ngwino kareba tikibundi niyo kuribwa none iyo uriye tike y'umuhungu uba wumva wowe muri wowe uri kuyarya uba wumva umeze nese umuhungu kuki atakishyura motari kuki atakishyura motari cyane niba ari yo muvu akayeba ari umwishyurira worahamagara umwana ngo kawita mutame ibiceri kubara na sasa nese kwara abakobwa bavuga yuko ngo badakunda umusore ubishyurira moto ngo abagomba ngo ukayemwereza kwishyura uko ngo bigaragara nabi none se ashabye bigaragara nabi si biki ubuse ubushango none bamenye ko urusho umujama ibiceri se niyo nama wagira abakobwa barya tike ariko ukayibagira unabihuza n'abahungu baribwa tike cyangwa bategera umukobwa umukobwa urya tike uri kumva nta kintu kimwe nge na mu blaming aho abari numuhanga tu kandi butana none araguhamagara ngo none nyine cyagiye ngo byarapfuye ngo amafaranga nayo akoresheje ukamwoherereza ndi sibyo nese urumva twa blaming umuhungu man niba udashoboye kwishyura motara kugezeho akuzaniye umuzigo wawe uri kumva ntuzanarire ntuzagiye n'umuntu utera ni seseme nta kintu kimwe cyo kuvuga ubona afite wowe ngo bahakuriye tike wakishyuye motari se sha cyangwa ugaceceka ikibazo cyawe walayi niba udashoboye kwishyura motari akuzaniye umuzigo wawe uri kumva ntuzanarire ngo bandiriye tike ngo wambeshye ngo kunsura ese undi kugusura ni itegeko mwagiye mureke kamu kuki mwikonda ntari bireka twemere ko gusurana nta birenze nimba udafite ubushobozi urumva bwo kwishyura bus center umu taxman sibyo akuzaniye baby wawe mugatwikiriye ntabwo ufite ubushobozi mani bwo kwishyura iki akamove noneho usuvuga ngo reka umwereze ngo bibiri ngo by'akamoto baby arahubwa ati yohereza kuri fone ntarebe akubonye imboga mu menyo ibicara biriye ubisusara ubu koko bibiri nibyo kugusaza ariko se urumva uzi se abatipe ikintu gituma bababara abayumva ayo mafaranga ariwe mu buryo bw'agasuzuguro n'undi nyine n'undi uko yaba umukobwa kurire bibiri bya tike wati ibihumbi ijana rega n'undi usuzuguritse nimba nawe udafite ubushobozi pe mani sha namwe mujye mushyira mu gaciro nimba udafite ubushobozi bwo kwishyura akamove sibyo nta bushobozi ufite bwo kujyana umwana ahantu harenze mu gahoteli cyangwa akandi ka boro runaka kari class sibyo niba kurya ibihumbi bitanu uzaburizwa n'iki umbwije ukuri uzaburizwa n'iki watuje ukimenyera ko nta biceri ufite ugakora ukiteza imbere mani ukareba ejo hazaza hawe ukava mu majipo mani ko nta kiza cy'ababebe nta kiza cy'ababebe mani biri seri nimba utarimo gutereta umwana ngo muzabana uri kumva ukaba uri gutereta umwana mani utazajya kwereka iwanyu mu cyaro ni iki urarwana ni iki niba kurya ibiceri tuzi utereta undi nubona ari kuzana zagara umukatira utereta undi mu gihe nta gahunda ufite yo gushaka wishyuha mu mutwe mani ngo depression ngo ibiki ubwo bivuze ko
bivuze ko ubanereye urikumva ako mane kuki byita gutyo bro nuko ariko tu nimba utereta umuntu utazashaka arakurya ati urasazwa niki mureke utereta undi undi se nawe nibigenda gutyo nawe mureke utereta undi nese aba ibaze ko ibaze miliyoni zingahe za babebito urikumva ziri muri iki gihugu mane umwana uyu umwe akirwa yagusajije abantu bose bakabimenya ngo runaka ngo ni ibisazi ngo yaranambabaje nago bishoboka ibyo bintu nago nge byambaho nago byambaho naho ngo ari Kigali yegeye ugenda duteretana nabandi nari bi wallahi ugenda duteretana nabandi mane nise bitwaye iki ese wagenda sha mana keretse ugiye ari wowe bucura wenda mu bajama bose bitu cyamu akobwa bose ko unteye ubwoba bakurya tike utereta undi unda kurya tike nawe akosha uzi none ukuntu aba baby bani abahungu bakura barakura nabo byahatari abahungu se bakura gute abajama mani barakura live iminsi ibiri gashira phone itara icometse ari kuri live akosha nawe nimbuzi ko uri umukobwa cyangwa uri umujama ukirirwa kuri za TikTok kuma live kubikimana sha nawe ukwiye kwitekerezaho kajya ahantu ukavuga ati izi live zizamarira iki urikumva ukitekerezaho uki umana ukizengura ku muntu niwe wizi mana nyera nimba ari utuntu twutubanga wende duke umubwiye kugira ngo abone kuri inshuti ye yita shyuhaga nanga shyuhe gasare gavuge ngo uri umuntu n'inshuti yanyu ngo usukuntu nzi life ya yose wowe uzi iki nta kintu kimwe ubuzi mana umuntu abari mugari ko mwahuye akuze muntu ma mwarahuye akuze azi kwigendesha azi kwikarabya ugatushyuga cyuhagana ngo umuntu ngura muzi uzindese nabwo hari igihe ubusanga utaniyizi ugatusara ngo umuntu uramuzi nta muntu ubuze umuntu mana umuntu abari mugari byatari umuntu ni murefu umuntu ntago wa describing ngo bishobore tu nimba ari utuntu wenda dukeye tutubanga uzi umuntu aba yarakumeneye kugira ngo uboneka ngo muri kumwe wisara mana Chachana TV. Nibyo koko waba warabaswe no kwikinisha habonetse muganga gakondo uvura maruzi y'ubwoko bwose gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe ku bagore n'abakobwa bagira imihango iva ntikame cyangwa se abayibuze burundu igisubizo cyabonetse muganga gakondo agukoraho rikaga dukemura ibibazo birimo ibyo kugira ingano y'igitsina utishimiye yaba ku bagore cyangwa se abagabo dutanga ubukire ku babyifuza twirukana karande z'ubwoko bwose akarusho aho waba uri hose mu bice by'isi tugukoraho rikaka kandi tukakugezaho imiti yacu ku bindi bisobanuro ushaka kuvugana na muganga gakondo wamubariza kuri nimero ikurikira 0782 93 92 22 erega amagara araseseka ntayorwa kurikirana ubuzima bwawe hakiri kare uzarushaho kuramba imyaka myinshi Yes, turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mwe mudahwema gukurikira Chachana TV nk'ibisanzwe. Mwakunze kunyandikira ndetse muribuka na postinze aka video k'umukobwa ari kuvuga uburyo umujamo rya mu bakobwa abatari umusirimu. Icyo giye mwagiye mumbaza ngo iki kiganiro kiri kuyihe cano mbandi muranyandikira muti wazamutuzaniye muramunyishyuza cyane muramunyishyuza ndetse kenshi kugeza ubwo mvuze nti ubundi kubera iki ntabaha ibyo mushaka yitwa DJ Fix niwe muri kubona kuri screen zanyu reka tumureke noneho abibwire ababwire nyine n'icyo akora nubwo navuze ngo ni DJ se kugira ngo se hari ukuntu we abyisobanurira byanyabyo turakwakiriye kuri Chachana TV murakoze cyane nk'uko wari ubivuze ni DJ Frix ya kuri kamera zanyu amakuru yawe ni fresh hari hashize igihe hari hashize igihe mwana akazi kaba kagiye kakaguherana sha byatari Kigali se kabaye nka Amerika kwikaraga bya hato na hato n'iki yewana umeze ute se DJ shani fresheri wese ntabwo bimenyerewe nyine aba DJ mwene imbere twari tuzi ko ari abahungu ariko ubu ngubu aba DJ benshi dufite bashobora kuba ari abakobwa yeah bintu wese uko ubibona ni abakobwa kwanza sigari na benshi cyane witinyutse gute ubundi kuba DJ ni ikintu cyose waba ni ikintu uba ugomba kuwukunda
So yukundi ikintu rena nubwo wanatinye no ko no kukiba. So kuba DJ rero ni ibintu like fata ngaho bina simple. Naga ari ibintu natinye. Yeah. Abantu sha abantu rero bakunze kara kantu abandi barakwanga. Warabarabulije ariko nkurikije like kagize ndeba comment kagize ndeba views kagize ndebye na challenge abantu bagakozeho nza gusanga kaba akantu gahindura imitekerereze ya benshi wabitekereje gute bira bintu gukatira abantu kuriye ariko nukuri tu kandi kuri kuraryana kenshi uri usanga umuntu kababaje ari we nabwiraga tu ahubwo nimbuzi neza ko nawe hari ibintu ugikora mane bitari nyine bitari serie tu ugakora boro z'ubugoryi ukaje hariya ukigira idage mane ubwo bivuze ngo iyo utereye ibuye mu kiraro kirimo ibibwana ukikibwejuye nicyo. Exact. Urikumva iyo umuntu rero wavuze ibintu imana bikaba nyina akabyibazaho cyakabitindaho tu ukuri kuba ari ukwe nta nubwo ugomba no gusobanura n'ibintu byinshi kuri Twitter byagenze gute kuri Twitter nabonye abantu ari gupostinga karakaboro ndabandikira ndavuga ni ngiye ubwo following ni DJ Freaks and Hose and then ngiye mbakubita ide barangatira ngo uyu ntago ari wowe muzemera ryari ko tugira ide zifatika. Ya naryo ufite utuntu rero twubwenye abantu banabimenyere baje banagufollowinga ufite utuntu twubwenge nubwo uturasa abantu bamwe bakarakara ariko burya barakara kubera ko bahawe ukuri. Ko warashe abahungu bakarakara nyine wababwiye ijambo ribakwiriye abakobwa bo bateganyirije iki cyangwa ukoresha ikimenyane kubera uri umukobwa oya abakobwa turabana beza mana ahantu hose ubundi abakobwa ni abamarayika mana ni abana beza ubwo tuvuge ko abahungu aribo bantu se ba tarabana beza oya abahungu bigira abadanje tu ariko aba baby mana uzareba mu baby wese ahantu abari shaba baby ni abana beza mana aba baby baracilinga batanga imbabazi mana aba baby nyine ni abantu boroshye muri mind byatare yari iyo bakoroze uba wikozeho buriya ntuzasaza umubebi mani yanakwica none se kuri wowe umubebi w'umusirimu ni umuntu umeze gute umubebi w'umusirimu kuri njyewe to uri kumva ni umubebi wita ku bintu by'imana ntajye mu bujajwa ariko ubona ukuntu abebi bajya mu bujajwa ukajya mu bujajwa ukirirwa uri kubaragurika nyine uvuga abandi bro umubebi w'umusirimu ni umuntu ufokasinga ku bintu by'imana agakora ibintu bye nyine bucece ukanirya nyine ukishyira aka make up man umubebe w'umusirimu nyine ni umuntu like focusing kuri business ziwe to sushona ewana ndashona umubebe w'umusirimu ni umuntu focusing ku bintu bye oya sibye n'umubebe imana uri kumva umuntu wese focusing ku bintu bye agakora nyine ibintu bye to uri kumva nta muntu umuhagaze hejuru nta muntu yitayeho nta muntu ari gukompita nawe mana umuntu wese ukora ibyo bintu to mani ni gute se wavuga ko atari umusirimu ni gute wavuga ko umuntu atari civilize mani nimba wita kuri boro zawe uri kumva ukita mani ku kazi kawe ukita nyine ku iterambere ryawe nta n'ikintu na kimwe umuntu yaza nakubwira ku muntu w'umuhungu ni iki cyamubwira ko umukobwa mukunda ku muntu w'umuhungu ni iki cyamubwira ko umubebe amukunda ahubwo se ku muntu w'umubebe ni iki cyamubwira ko umuhungu amukunda still ni bimwe mani oya abakobwa buriya ibyiyumviro byabo ngo biba bitandukanye n'iby'abahungu n'uburyo babigaragaza no gushaka kwabo biba bitandukanye ariyo mpamvu abantu hari abantu baba bifuza kumenya kino kintu bajya mu nkundo bari guhubagurika batazi ibyo bagiyemo kugira ngo ubone ko umukobwa gukunda ubundi nkawe turakwiboneye noneho bitwibwirire umubebi ugukunda wamubwirwa n'iki. Okay, actually njye ntago namenya wenda mind zandi babebe ikintu batekereza ariko umuntu yaguha attention uri kumva aguha time umuntu mana akwitaho like anytime sorry umuntu nyine aguha attention uri kumva aguha time mana utamuhamagara ngo umubure like umuntu aku respectinga nawe nakugukunda birenze ibyo tu urengeje ibyo waba uri kurengera nawe tu kugira ngo umenye ko umubebe atagushaka ni ibihe bimenyetso ushobora kubona mana umubebe atagushaka uramuhamagara ntakwitabe uri kumva wamwandikira ntanagusubize cyangwa se wanamubura kuri fone ntanakubwira ati bro nabonye wambuze uri kumva
umubebe ugushaka arakwihiringa noneho niyo nabona n'amayinite afite ajya no gutira abaturanyi imana ariko umubebe utagushaka nakwambiye nta n'ubwo yanakwandikira nta nakahaye uvuga iki ku bakobwa babakunda kuvuga ko nta mayinite bafite abakobwa sundi bagira amayinite nta mayinite tugira Nama inte tugira mana ahubwo nyine wowe ubizi tu nimba uri mu partner w'umuntu ugomba kubizi nimba na nama inte afite nawe ka making a shock uri umuhamagare cyangwa se wabona umubuze niki ukongera nyuma y'ikindi gero nakato naga baby imana tugira amayinite ko muri iyi minsi ngo abakobwa ari bo bari kugira amafaranga menshi kuruta abahungu none se yagira yakuyehe ni muteretano tayamo Ne ubwo nimba yafite urukumva utayamuha nese ubwo urumva uri mu gakino urukumva uri muri game nyine urumva hari ukuntu nyine umukobwa aba ngo afite akazi akaba ariko ngengo ibanga nzi nuko buriya umukobwa ugukunda adashobora kubura amayinite mu buzima nyine nibyo nakubwiraga nyuma baturanye cyane mama we cyangwa na papa we tu cyangwa n'abakozi niki ndoga ati bro niza amayinite None se biterwa n'iki kugira ngo umukobwa ajye ahora kubipa rimwe na rimwe n'umuhana amafaranga uri kubyumva n'umuhana amafaranga n'umenye ngo byagenze gute rero ikibazo baje mama ni bagira ashagwereza umubebe amafaranga ariko atazi ibindi bibazo umubebe yifitiye wenda umwana nta nubwo yanariye n'iki nago mana afite ibiceri bihagije Wa mangi 1500 ngo bitanu ngagura amayinite y'ukwezi. Kavuga ati sendagura amayinite 1500 na man. Wenda na 2000 mfite byo kujya muri saro kumesa mu mutwe ntaki. Mana gahita nyina kubwira ngo nayakoresheje. Urikumva ugasanga ni umuguri amayinite man ntago ari yaguze tu. Kora ko nagwa banje ku making a shongo ni icyo umuntu akeneye man. Wowe ugomba kwanza ku making a shongo ni icyo akeneye mbere y'uko mama franga. Kandi hari abasore bavuga yuko ushobora kuyamwoherereza akihamagarira abandi ubwo kugira ngo abajama bazizere ko atahamagaye abandi cyangwa ari ibindi bibazo kuko yari afite ni ikihe none se ubwo ni gute se reka nkubaze nimba uri kuvuga ngo umuntu ngo like ngo umuntu ushobora kumuha amayinite ngo agahamagara abandi tu iyo ngiyo ari trust ishumana ntabwo umwizera tu noneho utanamwizera ntuzanayamuhe tu nimba utizeye umuntu kuki se wamuhana ayo mafaranga yawe Nimba umuntu utamwizeye kugira ngo uzaba uri kurira ngo uri kwicuza uzareke no kumuha ibyo biceri byawe ni iki wabwira ku bakobwa barya amatike baba bagomba kuyarya nese gute umuntu azarya natike ahubwo nutararya natike zo uzarya iki ticket ahubwo ngize imana waba utuye nk'irusizi ukajya unyohereza wenda nk'uruveni cyangwa urutrand umuntu arya bibiri uho gasara yajyajyayo zikunsetsa mana ahubwo bibaye byiza watura ahubwo nko muri Kenya ukajya nkubita nk'aga flight ngo ngwino kareba tikibundi niyo kuribwa none iyo uriye tike y'umuhungu uba wumva we muri wowe uri kuyarya uba wumva umeze nese umuhungu kuki atakishyura motari kuki atakishyura motari cyane niba ari iyo muvu akayeba ari umwishyurira warahamagara umwana ngo kawahita mutamo ibiceri kubara nasaza nese kwara abakobwa bavuga yuko ngo badakunda umusore ubishyurira moto ngo babagomba ngo ukayamwohereza kwishyura uko ngo bigaragara nabi none se ashabye bigaragara nabi si biki ubuse ubushaka ngo noneho bamenye ko urusha umujama ibiceri se niyo nama wagira abakobwa barya tike ariko ukayibagira unabihuza n'abahungu baribwa tike cyangwa bategera umukobwa umukobwa urya tike uri kumva nta kintu kimwe nge na mu blaming aho abari n'umuhanga tu kandi butana none araguhamagara ngo none nyine cyagiye ngo byarapfuye ngo amafaranga yakoresheje ukamwoherereza andi sibyo nese urumva twa blaming umuhungu mana nimba udashoboye kwishyura motara kugezeho akuzaniye umuzigo wawe uri kumva ntuzanarire ntuzagiye n'umuntu uterane iseseme nta kintu kimwe cyo kuvuga ubu nafite wowe ngo bahakuriye tike wakishyuye motari se sha cyangwa ugaceceka ikibazo cyawe walayi niba udashoboye kwishyura motari akuzaniye umuzigo wawe uri kumva ntuzanarire ngo bandiriye tike ngo wambeshye ngo kunsura ese undi kugusura ni itegeko mwagiye mureke
kamu kuki mwikonda none se ikirega impamvu abakobwa bagomba gusura ahungu nuko ubusanga abakobwa benshi babo mafamiye kandi utamusura muri famiye kandi bibari ngombwa ko mwita oya naribi naribi reka twemere ko gusurana nta birenze nimba udafite ubushobozi urumva bwo kwishyura bus center umutaxman sibyo akuzeneye baby wawe mugatwikiriye nta gufite ubushobozi mani bwo kwishyura iki akamove noneho usuvuga ngo reka umweze ngo bibiri ngo by'akamoto baby arahubwa ati yereze kuri phone naribi akubonye imboga mu menyo ibicara biri ubisusara ubu koko bibiri nibyo kugusaza ariko se urumva uzise abatipe ikintu gituma bababara abayumva ayo mafaranga ariwe mu buryo bw'agasuzuguro nundi nyine nundi uko yanga umukobwa kurire bibiri bya tike wati 100,000 rega nundi usuzuguritse nimba nawe udafite ubushobozi pe mani sha namwe mujye mushya mu gaciro nimba udafite ubushobozi bwo kwishyura akamove sibyo nta bushobozi ufite bwo kujyana umwana ahantu harenze mu gahoteli cyangwa akandi ka boro runaka kari class sibyo niba kuri 5,000 uzaburizwa niki mani umbwije ko uzaburizwa niki watuje ukimenyera ko nabicera ufite ugakora ukiteza imbere mani ukareba ejo hazaza hawe ukava mu majipo mani ko nta kiza cy'ababebe nta kiza cy'ababebe mani biri seri nimba utarimo gutereta umwana ngo muzabana uri kumva ukaba uri gutereta umwana mani utazajya kwereka iwanyu mu cyaro ni iki urarwana ni iki niba kurya ibiceri tuzi utereta undi nubona ari kuzana zagara umukatira utereta undi mu gihe nta gahunda ufite yo gushaka wishyuha mu mutwe mani ngo depression ngo ibiki ubwo bivuze ko ubanereye urikumva ako mani kuki byita gutyo bro nukuri ariko tu nimba utereta umuntu utazashaka arakurya ati urasazwa niki mureka utereta undi undi se nawe nibigenda gutyo nawe umure kutereto nese aba ibaze ko ibaze miliyoni zingahe z'ababebito uri kumva ziri muri iki gihugu mani umwana uyu umwe akirwa yagusajije abantu bose bakabimenya ngo runaka ngo ni ibisazi ngo yaranambabaje nago bishoboka ibyo bintu nago nge byambaho nago byambaho nawe ngo ari i Kigali yegeye ugenda duteretana n'abandi naribi wallahi ugenda duteretana n'abandi mani nise bitwaye iki ese wagenda sha mana keretse ugiye ari wowe bucura wenda mu bajama bose bitu cyangwa abakobwa bose ko unteye ubwoba bakurya tike utereta undi unda kurya tike nawe akosha uzi none ukuntu aba baby bani abahungu bakura barakura nabo byahatari abahungu se bakura gute abajama mani barakura uzi umubebe imana yagukunze se sha niyo waba afite n'agafone ukamubwira ati sha bebe agafone yakange bakibye umubebe ahita avuga ngo nari bukoreshe abakobwa mwe barabakunze numva abakobwa bagira umutima mwiza ese nabyizi se nyama no postinga wa mushari wawe ari kuranse oya sha mani cyazi ujya umupostinga uriya mwana arakubiye arakubiye ajya wipostingira ibi ndabikata ubu nushaka kubika ndetse n'ubikata ndabamo nyicano yawe njye naca no ngira i Kigali ubikate nakubwira iki ako ibaze nawe ibaze ako caca ibaze guhera ku wa mbere mani upostinga umwana uyu ukwa kabiri kuwa mani ugira n'umutima ukomeye ntusheyaringa unimba udasharinga we sha numva ni ibisazi ngemba ndaho narafashe umwanzuro ubundi mo cyakoze kamubwira urumva mani 2024 bakebeza to bakebeza ntabyo kuzana kajagari ntabyo kuzana ngo turaziranye ntabyo kuzana ikimani nimba nta kintu kimwe mani mu buzima mariye to nta kintu kimwe cyo kuvugana gihari 2024 bakebeza to niyo gahunda ibihari ntabyo kuzana ngongo dufitanye ikibazo cyo nimba ari n'ideni to byahuriyemo 2023 byahuriyemo nimba uri n'umu ex 2023 byararangiye na nubwo tukwibuka nimba uri n'umu sinzi ikintu icyo ari cyo cyose to 2024 new things to ibintu bishyashya gusa
ubwo se bishatse kuvuga yuko uwo wari urimo ideni umwaka ukarangira utamwishyuye ubwo ryabaye inkunga uwo muntu yabaye uwo muntu nawe yabatoroshye umuntu umwaka urarangira akakwishyuza amafaranga y'umwaka warangiye shawa pepe wowe ko ari umuntu uzapfa mu kwa mbere ubwo se nta muntu uzapfa mu kwa mbere barapfa cyane wapi mane bategereje nko mu kwa kabiri cyangwa mu kwa gatatu nese ubwo ngubwo nk'umuntu wayaguhaye nk'umuntu wayakugurije mu kwa 12 k'umwaka ushize tayari ubu ngubu wenda hari n'igihe ukwezi kutarashira ubwo ayo nayo byahaniyemo twebwe turi mu wundi mwaka gute ufata ideni ryo mu mwaka washize ukarizana mu mwaka mushyashya kandi abantu mane bari inkunguzi abantu nk'abo bari inkunguzi umuntu abakungura yegege ibaze umwaka washize mana kaza ni deni ry'umwaka mu mwaka mushyashya ngo nguziko ngo 2023 ngo arundimo ibiceri ibyo se ni nduvizi nago tubizi twa turi mu mwaka mushyashya ibaze nk'umuntu urimo ideni akumva kino kiganiye oya mana ubwonko bwari rodinze ubwonko bwari rodinze ubwo muri 2023 bwavuyemo twa prodinze ubushyashya warafreshinze twarafreshinze ubwonko bwo muri 2023 ugavuyemo twa uploading ubwonko bushyashya nimba nawe utarabugira ugende ubu downloading man imana ishimwe nta muntu nahaye ideni nta muntu nahaye amafaranga muri uriya mwaka ubwo nahaye nari guhita nihanagura sha mwige guheza mana mwige guheza nimba umuntu aguye mu kiheze nimba umuntu mana atakwereye inshuti nziza uheze uri kumva wisekere mana ibikomereze nimba umuntu akurimo akadeni wisekere nimba umuntu mana ari kugufera kugize nk'ikigoryi wisekere wishinyikire mana icyambere ni ugukora gushinyika nta muntu mana iguseka tu kamivuge mu kinyarwanda kiza guseka mana isekere mu itambukire mana nazagiye n'umuntu uza no gutera n'isesemiga ibiki isekere wikomereze wikorere wishakire ibiceri byawe mana umuntu naguye mukira isekere bigutwaye iki kabana abantu ubundi kintu bashinzwe menya ari uguhemuka guza mbwira DJ Flix mbwira uburyo butanu bworoheye umukobwa gukura umuhungu so ibintu byo gukura mani gukura babikuroze manyira urabure bano bajama batazagwa mu ruzi barwitikije reka nkurabure sintiretana urikumva ntago ntiretana nta nshuti y'umukobwa ngira urikumva urambaza ibintu byo gukura ndabibwirwa n'iki ni ukuri da ni si nta boyfriend ngira urikumva nta best friend w'umubebi ngira ngo kuko nda bebi ngo babashyuha ngo bafite ngo ba boyfriend ibyo bintu ndamenya umuntu akura gute mana ahubwo abajama burane baba bizi uko n'abana bababeshya bakabakura tu ariko ngiye kamana ahubwo babikibanga nabyo namenye ndidage kuri ibyo bintu kuri ibyo bintu ndidage kabisa ukura ndidage nabyo nzi reka ahubwo ngiye barankura bagukura gute mbwira uburyo umuhungu ashobora gukura kuyanga n'abajama bari gukurikira kino kiganiro bashobora bazabishobora mani abahungu ikintu cya mbere uba ugomba kubikamo umukobwa uri kumva uba ugomba kumubikamo icyizere mani ukamuha icyizere cyawe ukamuha attention ukamuha mani ukamwereka everything nyine ukamwereka ko ntacyo usize inyuma tu ibintu byo kuryarya ntago bigezweho ntabwo ibintu byo kurya kwigira indyarya mani bigezweho ntabwo ibintu byo kwigira umuhatari bigezweho mani rega abantu bose turi babi ushobora kunyereka ko nguri uwadanje uri kumva ngo nguze ubwenge ngo wankinnye ariko mani umuntu wese aba ari umugome ku giti cye bro umuntu wese yaguhemukira mani ushatse waba more careful uri kumva ukabana n'abantu neza ukikomereza ibintu byo kwigira incakura ibintu byo kwigira ibande nta nubwo binagezweho tu izina ry'imana ndetse wari wabona umujamamani ugira wisengera wari wabona umubebi wisengera ababebi basenga bari ibyuki uzi umudeperi hari ukuntu aba ahagaze nyashi n'ibiki ariko kwa mugani muri ari amakanzu maremare ngo haba harimo ibinyashi igomana ikibazo cyanyu mwemwe muzi ngo ikibazo cyanyu rero mamuzi ngo kwigira ngo ngindyarya kwigira amabandi ukwigira ngo abahatari ngo biratuma tubatinya wapi twe ntago tubatinya abandi ngo nuko mwadukanze ngo mwigize barara wapi natwe turi abandi nta murara ukanga undi
ari umuniga usenga n'umuniga ujya mu mashow yose yabaye wowe umusiri mukuru we n'uwuhe umuniga usenga n'umuniga ujya mu unyine umujama usenga n'umujama ujya mu mu mashow hari giye abasenga akora n'amabara mane n'ese umuntu usenga wese nguzi ngo nuko bari ngo malaika uziko ari abagentro basenga mane bakora amabara bro bari gibyana mane rikumva ariko ari n'umujama wigira mane mu mashow nyine ubuza hano hahiye ubuza iki utagi nikoza n'abakobwa to ntago kwirirwa mane ujya mu macaci ugira ibiki twe ntago biduhereza ishusho yuriwe mane wapi njya nubwo wazubimbira ngo ndasenga ngo you know wapi imbuto uri bunyerere nizo ari buziri butume mvuga ati this guy kabisa this guy man urikumva ehe njye kuza ngo ayo nguhora ngo cace ngo ayo nguhora ngo kumisazi ngo zakanyarira na muntu suva zakanyarira kazaga kuta umugore we man cyambere ni n'ukuntu itwaye muri societe cyambere n'ukuntu manye ubanye n'abantu to Nuva kanyari ukazuka kwita umuntu ukamumenije hano kimisagara urikumva unda akava muri show mu gitondo yasinze yabore bakiryamira ninde mani mubi aho ngaho none se urabona DJ Freaks reka nkubaze wowe umuntu kuri wowe bibaye ngombwa ko uhitamo sibyo uhitamo nyine umujama wavuze ko nta mukunzi ugira ariko bibaye ngombwa none ngo ugiye kumugira umuntu w'inzozi zawe wumva yaba ari umujama umeze gute umuntu w'inzozi zanjye nawe ndatekereza ntawe ndatekereza mani atari kuri wowe umujama ubona ukwiye respect ni umujama umeze gute umuntu ukwiye respect ni umuntu mani ukora umuntu ukora tu umuntu ukora mani akwiye respect umuntu mani ukora umuntu hustlinga umuntu ugerageza ngo abeho mani umuntu utari umunebwe tu yaba ari umukobwa yaba ari umuhungu yaba ari umumama yaba ari umugabo uko uburyo bwose sinzi uko nabidescribinga urikumva umuntu wese ukora mani umuntu urwana no kumva yatera imbere like umuntu nyine uharanira vision nziza urikumva abakwiye respect waba uri mwiza waba uri mubi ibyo ntabwo nta kintu kimwe bivuze ariko mani mu gihe ukora tu mu gihe mani wishakira umugati respect kabisa much respect nta n'umuntu n'umwe uba ugomba no kuzana kubwira ngo urabona ngo ino mihanda yanyereye ngo ibiki n'ibiki uba ugomba kuba ufite respect kuri wowe nyine aho hari ku ruhande rwawe ariko noneho uramutse uvugiye muri rusange ubona abakobwa wenda nubwo bashobora no kugira gute haba ku mpande zose mbega ugiye kuvuga ku mpande zose yaba ari hagati y'abasore baba hari ukwigira abasirimu kumva bakirirwa kuri TikTok ko ariho ngo bazakura umukunzi sibyo ko hari n'igihe ujya ugera kuri TikTok bazaba bano bantu ubundi bagira akazi kumva ugasanga umuntu abakuri live iminsi ibiri igashira fone itara icometse ari kuri live ako jana nimbuzi ko uri umukobwa cyangwa uri umujama ukirirwa kuri za TikTok ku ma live ku bikimana sha nawe ukwiye kwitekerezaho ukajya ahantu ukavuga ati izi live zizamarira iki uri kumva ukitekerezaho umana ukizenguruka umuntu ni uba wize imana hari igihe ashobora kuba afite akandi kazi twe tutazi akavuga ati ku manywa nyanza nirwa ndi kuri TikTok nabirenze ariko se mane nimba wirirwa ku TikTok konyine bro umwana w'ejo hazaza cyangwa umushuti wawe cyangwa umuryango hagize ikintu bagukeneramo are you able washobora guserving ibyo bibazo shatse mane 24 yavamo imikino tu yavamo imikino mane yavamo ibintu nyine byo kwirirwa wasamye yavamo ibintu mane byo kwirirwa ngo uri kwiruka ngo ku nshuti iyirukeho wiruke ku isi ni icyo cyonyine usabwa sibyo naho bwa ati bake beza bake beza 24 nta mikino mane hari uvuga icyo ku bakobwa cyangwa ukabona ibisore by'ibijigija byagakwiriye kuba bishaka abagore ugasanga biri kuri TikTok bisubiramo indirimbo
z'abandi mu buryo butari ubw'akazi kuko hari abantu bakora ama challenge babihemberwa nk'ababenda nk'abari abagenzi be bose nyine kumva nk'aba Jojo Breeze bari ndabihamya ko kabara akazi ariko hari n'undi muntu ugendera mu kigare akabigana semane umuntu ukora ujya ufite application ya TikTok cyangwa ufite urundi rubuga koresha yinjoyingamo nangerega ndazikoresha kandi nagomembwa nange ndagenda nka slenga nkaririmba nkagira ibiki nagomembwa mane mane nyine zira no guhavinga fani nabirenze tu nago nyine twaje dufata ibintu byose ngo tubibonemo ibintu bibitu kwa umuntu baza akavuga ati mba ndi mu kazi hari ikibazo ngo TikTok ngo izagira ihembe ngo igihe kizagira ngo ari kubaga ngo ari kizere kirarema ikizere burakirarema wowe nimba wumva ko kwirirwa wenda okay uri mu wayagaye cyangwa kwirirwa mane utari kwihesha agaciro hari ikintu bikumariye nari bitu wowe mu gihe uri kumva uri kugeninga sa twe bitubwiye iki ntabwo ibintu byose twabona ko ari bibi mane hari n'igihe tuba tugomba kubona wowe buri muntu wese agomba gufokasinga kuri boroze tu wowe uvuye hariya naguzi ngomba yaho gute naguzi ngo nakuze gute uje kwita ku bintu byanjye mane tuvugishije ukuri muri ubu buzima nyine tubayemo twese tu uwo wumva uri normal nimba njye mane ndi gukora boro zanjye ndahasoninga uburyo utazi mbayeho mu buryo utazi ariko uraje tayari du mu buzima bwanjye bidumbuyemo ubuzima ntabwo ari pisine mane umuntu wese aza ngo akumenyerere ibintu yinjiremo ngo ibiki n'ibiki life y'umuntu iba ari life y'umuntu ko njye ko mba numva se ubuzima inshuti yawe mu buzima nyine yakaba yinjira no mu buzima bwawe inshuti ya nyawe mba numva yakwinjira no mu buzima bwawe keretse abagira inshuti tu nimba hari umuntu wita inshuti azabugema ariko njye nta muntu mane nita ngo uri inshuti yanjye ngo urabona wapi umuntu wese aba yarahuye n'undi akuze mana umuntu mutavukanye tu mba mwarahuye mukuze nanubwo ubona agomba rero no kukumenyera nimba ari utuntu tw'utubanga wenda duke mubwiye kugira ngo abone kuri inshuti ye yita ashyuhaga nanga ashyuhe ngasare ngavuge ngo uriya muntu n'inshuti yanjye ngo uzi ukuntu nzi life ye yose wowe uzi iki nta kintu na kimwe ubuzima hano umuntu aba ari mugari ko mwahuye akuze muntu mba mwarahuye akuze azi kwigendesha azi kwikarabya ugahita ushyuhuga cyuhagana ngo umuntu ngo uramuzi uzi ndese nawe hari igihe usanga utaniyizi ugahita usara ngo umuntu uramuzi nta muntu ubuze umuntu mane umuntu aba ari mugari byatari umuntu ni murefu umuntu ntabwo wamudisikirayibinga ngo ubishobore tu nimba ari utuntu wenda dukeya tutubanga uzi umuntu aba yarakumeneye kugira ngo uboneke ngo muri kumwe wisara mane nicyo wavuga ku muntu wihakana inda umuntu rero ngo umwana ukaba waramuteye inda mane ukayihakana cyaze kankubwire ngewe umuntu aramutse ngo aneye inda akayihakana si byo nahita amwihorera ntaribe mane iyo uriya umuntu nyine utazi ubwenge yimukura tu umuntu utazi ubwenge yima umwana bro mane umwana agenda agakura akaza akakugeza ku bintu mane nawe ubwawe utatekerezaga umujentro wihakana umwana ntabwo aba azi inyungu zo kubyara tu kubyara se si ibisanzwe mane abantu baba bari mu macaci barasaze ari gushaka urubyaro nawe wasaze ngo uri kwihakana inda ahubwo ngende ni nk'umujama nkasanga nateye inda nakiza nkabyo cya mbere cyo abakobwa n'abana beza hari n'igihe yavuga ati kameze mbe ndi home uri kumva narateye inda nta losi irimo nta losi irimo gutera inda nimureke gusara mwemere abapeti mutanga indezo Cha Cha Na TV.